uko nukuri nta nuwaguhakana. Lick numwe mu bantu bafite igisobanuro muri uyu muziki cyangwa muri iyi industry. Ibyo ntabwo twabyibagirwa. So kuba hari bitaragenze neza ku ruhande rumwe, kuba relationship itaragenze neza, ntabwo iyi ngiyi turi buze byaba intandaro yo kumva ko Lick nta kintu n'iki na kimwe cyiza yakoze. Lick afite itafari rikomeye rinini cyane, afite ukuboko muri iyi industry. Ntabwo ushobora kuvuga The Ben utavuze Lick, ntiwavuga Meddy utavuze Lick, ntiwavuga Tough Gang twamenye utavuze Lick, sibyo? Ibyo bintu nawe ntiwavuga Past utavuze Lick, ntiwavuga industry izina Lick ngo riburemo. Ibyo ngibyo byo ntabwo so kuba rero ibindi cyangwa byaragenze gutyo akaba hari ukuntu arapera oya none si igitsina natwe turagikunda, none se ntitagikunda. Wowe ugiye kureba ko ari uko nta mazina dufite, uramutse urebye uguzinga ibingibi twebwe ibibazo dufite nk'ibya nyina wa Bizuru, my friend, ibi twese turabifite pasi twirirwa dukwepana. Ibi byose ibingibi nuko twe tudafite amazina avugwa. I'm telling you this shit, ibingibi hano ntabwo ari ikintu bura baravuga ngo umugabo, ntabwo ari ikintu cy'umuntu umwe. So ikintu kiruka nkubwire pasi, sibyo? Ibingibi biri nkubwire ikintu kimwe, ikintu nge nagusaba kimwe ngiye kugusabira ahangaha. Uri umubyeyi nkuko wabivuze kuva kare, aza ukamuhereza umwana we. Ndagusaba ikintu kimwe, gutuza ukababarira ukareka umwana. So ndabivuga gute? Sigiye kugira inama, ntabwo murakariye nibyo, ariko ndifuza ko one day urumva nzakubona muri korabo cyangwa nzakunda ukunda Lick byabaye akasamutwe, and that can happen. Icyo reka nkubwize ukuri, icyo reka nkubwire my dear, ntabwo nakubeye. Icyo nticyenda kubaho, nticyenda no kuzabaho, sibyo? Icyo ni ikintu nakubwira pe, munabyumve nanu muri hano, binabaye byaba bintunguye kandi nawe arabizi ubwe. Ahubwo igihari nagira ngo nkubwire, hatazagira n'utekereza ko kuba ikibazo cyaba hagati yanjye nawe cyatuma umwana abigenderamo ngo mwime uburenganzira bwo kumenya umubyeyi we. Ariko ntago nzaha imbaraga Lick zo kukomerekereza umwana, kuko deja ikimenyetso cya mbere cyerekana uburyo ari toxic ni ukublock umwana. Hari abo nabonye ngo yarabitegetswe ngo byagenze gute whatever, ntabwo ari uruhinja. Rero ntabwo wambwira ngo wemera umwana umukomeretsa. Pasi tugaruke gato, kaka nkubaza akabazo kamwe hano, kankubaza akabazo kamwe. Munabwiye ngo ninkubaze, ese Pasi nujya kureba mu ndirimbo Lick yakoze ya ntabwo mbyicuza, avuga ko wamuteye ibikomere. Pasi wowe nta kintu wishinja, nta gikomere waba barateye Lick, nta kosa cyangwa wowe nta kintu wishinja muri relationship yawe na Lick waba wicuza cyangwa waba wishinja uvuga ati nanjye iki nakoze nabigizemo uruhare? Ngewe mu mubano we nawe se wowe ntacyo wishinja, kuko wavuga ko nawe wamuteye ibikomere mu ndirimbo. Anytime, igihe cyose kiba gihari, iyo abantu bari kumwe nta muntu wenda ubura ikosa. Buri wese aba afite ikosa, buri wese afite utudefo, buri wese afite weakness, buri wese afite iki, sibyo? Ariko iteka umugabo wese, reka mvuge ngo udashobotse, ahorana excuse. Ibyo nakoze byatewe nawe, impamvu ntakoze ibi byatewe nawe. Azifu nagiye nkamufata amaboko, ntukore iki, nkamufata amaboko nkandika message zikomeretsa, ohereza izi message, gira gute? Uri kumva? Ibyo niko ahantu ahari hose azavuga ko Pasi ari mubi, ariko abamuzi baramuzi. Urumva? Ubwo keretse icyo namukomerekejemo ibikomere namuteye, ariko yasabye gukuramo inda simbikore, kuko nicyo kintu numva naba narakoze. Ayo twavuze byinshi, radio icyo gihe zaravugaga ntabwo Libb yari hari ngo ibakebure, bavuga ukuntu wagutereye inda muri studio ugatama isokoreti, ni byinshi. Ibyo ntabwo twarabisobanuye ko atari, ejo twarabisobanuye tuza gusanga atari iby'inda batarayigutereye muri nani kasokoreti nataye.
nta soko ruti watayemo byaje kumenyekana ko inda bayigutereye kwa wa muhungu nindi. So ariko kabyara ni showbiz abagomba gureka tugomba no guseka tukishima ntabwo ari ukugira. So ibyo ni ibintu biba byaratambutse no byabaye 2010 uyu munsi turi 2024. So this is ini showbiz tugomba kubivugaho ariko tukabivuga twubaha kandi tutinjiye muri vie privé cyane nkuko nguko. So turaha ngaha twaganiriye, reka nsaba abantu bose ndifuza ko tuzagaruka ngaha iyi ndirimbo abantu bifuza ko Paccy yasubira muri Sidikazi ifite base ya danger adukubita imirongo. My friend, iyo tuvuze Paccy mutekereza ko ari Paccy comme Paccy tuvuga n'umuntu ufite isubira rwi gutya. Mbere yuko mukora iyi ndirimbo mwamaje kuganira kuri story y'ibyari biriho, Ricky yateretse uyu mubebi ntiyamuterese. Ntabyo nzi no kuri kwimana ntago mbizi. Hanyuma indirimbo mwayikoze gute? Ntimwaririmbaga iyo story? Twaririmbaga true story but it was like my story. Nje nababwiye story yanjye uko muzi wafashe Knowless ufata Sini ubabwira story yawe. Byatangiye ari nje na Sini. Sini kuko Sini navuga ko nshaka kuba naramufasha akaboko nkamuzana muri industry kuko Sini twamenyanye abyina ubundi ari umubyinnyi yarambyiniye. And then akunda music, akenera kujya music, akenera no kujya gukorana na ntuza na Lick. Ndibuka ko namwishyuye Lick amafaranga 20,000 kuri iyo ndirimbo. Sibyo? Sinzi niba asigaye Sinera yamaye cyangwa ataramuhaye, I don't know. Hanyuma Sini yarazi ibyo Lick ari gukorera muri iyo minsi. Wese shawe mushitse gatondo. Wese twatomba indirimbo amani. Niba yarashatse kumutereta. Okay, so reka dukomeze noneho. So Paccy, urumva izi ntambara ibi bintu. Okay, mwibutse ko umuntu uze gukena nimero ya Paccy arangaha aza nkuko mubizi nka diaspora bizi ko tugira gutya tukagira. Paccy n'umukobwa wihirinze, umuntu wakamufasha ukuboko nka producer akagomoje kumufata ukuboko akamusapotinga, birangira muteye inda. Umwana w'umukobwa yakagombye kuzima kiriya gihe, ariko Paccy aranga yanga kurekura. N'uyu munsi yasohoye indirimbo murayibona. Paccy nyuma y'ibyo byose yarahanganye, Paccy yararwanya ajya ajya gukora indirimbo muri za Wasafi. Paccy yanga kurekura impano ye ngo ayijugunye, akubitaza ntabwo mbyicuza Mr President, ntabwo mbyicuza. Ni byinshi cyane. So reka babwire ikintu kimwe. So Paccy yakomeje kwihiringa kugeza n'uyu munsi yasohoye indirimbo mwayumvishe yise iyi ndirimbo cyashya mwayumvishe Deka. So this song ugiye kwitegereza wese mbabaretseho gatoya ndamukora indirimbo uretse gato. So my question is, so birashoboka ko Paccy dushobora kumushyigikira uko byagenda kose. Paccy abakobwa babimenye iyi ndirimbo bayikorera Lick. Ngenda bizi ibintu byaberaga Unlimited Nyamirambo. Ikintu kibabaje bayihari Lick indirimbo bari kumucura ufundi buhoro abari uyikora aza kubimenya nyuma. Urumva aza kumenya ko bari kuririmba nyuma. Ahangaha niho habereye akasamutwe. Paccy hari utuntu agiye utubwira tugaragaza ko Lick nawe tugende gakeya. Paccy uzi ko byasakuje, urimo kumva bikavuga ko utegetse ntuza atemerewe uyu mukobwa mwaririmbanye. Nge byaranantunguye kuko namukorana indirimbo kandi wari warategetse ko atagomba kujyana Lick ari atagomba kujya kuri studio udahari. Reka nkubwire ibyavuzwe ibyo biba byaranditswe muri 2010 ntibyavuzwe. Umva Sini atagomba kugaragara ahantu Lick ari wowe udahari, ndetse utanga condition ko atagomba kujya kuri studio nimugoroba. Havuzwe ibintu byinshi. Hari n'uwo numvishe ejo bundi wavuze ngo bajyaga ngo kuri studio ngo kureba ngo Lick ngo ko bakahasanga umuntu ngo akabareba nabi, sibyo? Ego nta muntu n'umwe nigeze mbuza gukorera aho ngaho kuko Lick nari muzi 100% kurenza abo bantu bose abo mbere yuko mukora iyi ndirimbo. Mbere yuko mukora iyi ndirimbo mwamaje kuganira kuri story y'ibyari biriho, Lick yateretse uyu mubebi ntiyamuterese. Ntabyo nzi no kuri kwimana ntago mbizi. Hanyuma indirimbo mwayikoze gute? Ntimwaririmbaga iyo story? Twaririmbaga true story but it was like my story. Nje nababwiye story yanjye uko muzi wafashe Knowless ufata Sini ubabwira story yawe. Byatangiye ari nje na Sini. Sini kuko Sini navuga ko nshaka kuba naramufasha akaboko nkamuzana muri industry kuko Sini twamenyanye abyina ubundi ari umubyinnyi yarambyiniye. And then akunda music, akenera kujya music, akenera no kujya gukorana na ntuza na Lick. Ndibuka ko namwishyuye Lick amafaranga 20,000 kuri iyo ndirimbo.
sibyo sinzi niba asigaye sinera yamuhaye cyangwa ataramuhaye I don't know. Hanyuma sini yarazi ibyo Ricky ari gukorera muri iyo minsi narekuye Ricky wamurekuye ryari namurekuye bingoye ariko ndekura nkarabye narakarabye wamurekuye bikuguye muri kurabikarabye Pasi ndashaka kubaza Pasi wacecetse imyaka 15 amakuru ya Ricky ko agiye gukora ubukwe n'umukobwa bita Bella urayazi Bella ariko se Bella ahubwo ni mashasha aho kareka mama ngenda komeje kugenda gake aho ntiwabuturitse ukavuga kuko Ricky agiye gukora ubukwe uwo Bella arasanzwe nta gishyashya kuko n'umwana afite hanze n'uwa Bella sibyo no niba mutari mubizi uretse gato ega wabihishe byinshi ntabwo ibi ngibi byo twagombye ko turi kujyana muri showbiz muri industry tukabizana ariko twakomeje kwinjira hariya kuko Ricky turika that's why wana no uretse gato kugira akantu gato waruze ngo ntabyo zerega amakuru banyafite aha so urumva deja icyo gihe ingaga turi babiri nge n'uwo Bella uri kumva Ricky atese ndege ajya gushaka mama agenda ajya kumushaka ahaba Georgia sinzi yo Ricky yabaga icyo gihe niba Arizona niba ari whatever ati ngewe Pasi nakomeje kugerageza ngo ndebe bra none byaranze ngiye kwikorera ubukwe mama Pasi rero mushiki wanjye arambwira ati sasa ubukwe bwiza sibyo zagira ubukwe bwiza Ricky yarambwira ati rero reka nzohereza abantu baze gufata irembo nindangiza rwose tuzajya no gukora ubukwe Seychelles ayo n'amagambo yari nabarahiriye ngo mbura umwana wanjye rukumbi wamvunye ndabwira Ricky numva nkubwire buretse buretse harimo abantu nabonye bambwira ngo naje kwitobora inda bayitoboye kera sibyo mbashije kubivuga uyu munsi nabashije kubivuga uyu munsi kubera ko ngize n'Imana yarongora Ricky kuko arongoye mana ikintu nakora navuga ni Imana ushimwe ubundi uzagenda urinda umwana w'abandi setu icyo nari cyo mushaka kumva urumva Ricky ndamgani mva nkubwire mbaba niyo waba ari we mugabo wanyu musigaye kuri iyi si bakambwira ngo urimo umuti wakiza ubuzima bwanjye sinshobora mbure mama mbure n'umwana wanjye niyo ndahiro nkubwiye rero ibyo bya Bella nubundi natwise uyu munsi Bella twitejo ikona so abana ni nkaho bangana Bella ni baby mama wa Ricky ubwo nabagiye gukora ubukwe ahubwo nge nari nzi ko Bella yakoze ubukwe so ubwo sinzi uko byagenze ariko ngize Imana none ndajya ku mavi nsenge n'Imana imbarera ikarongora narongora urabyungukiramo iki Pasi ndabyungukiramo iki Oswaki ntabwo uzi ibintu ndi bwo sinkeneye kuvuga ibintu byinshi oya ndatekereza ko inyungu wavana mu kurongora kwa Pasi bitagoye kuzitubwira ubwiye ariko mana yo mu ijuru wumva amasenge y'abantu ndakwinginze mbabarira rikarongore iyi showbiz iryoshye kubi anyway so tukira aha mbibutse ko indirimbo ni birakureba ni ya Oda Pasi mujye kuri platform ye nkuko twayamamajije n'uyu munsi we are here to support our sister so mbabwire ko indirimbo yitwa birakureba mugende muyirebe hanyuma anybody wifuza gusupportinga Pasi mu buryo umwe cyangwa ubundi as a legend umuntu waduhaye ibyishimo indirimbo mwazumvishe yahereye ko uzapfa n'ibindi indirimbo Pasi ni umuntu maze igihe kirekire muri uyu muziki please ikindi ndaje gatoya ikindi kintu nashakaga ngiye ntasubije Oswakim urumva kinsubiza ubundi mutengenda oya nanuza arahari ababyeyi arabanza kubana kubaza ikibazo kimwe dufata ntago nafata message ngo nzinage hanze zose nzibereke nuko yagiye gushaka mama ashaka kumubwira ngo sorry mutumye nkorora kubera kuvuga cyane kugira ngo akunde abane na Pasi
ndabyibukana nashwanye na mama icyo gihe kuko mama yari azi ko ari njye udashobotse ngora Ricky. Mama aranambwira no kuvuga ati nudasaba imbabazi Ricky urumva ndamubwira ni mama kumbwira ntawe uzi tegereza uzamubona. Mama aza kumubona aza kumenya uwo ari we narongore Bella rero kuko njye namunaniye kandi ndanezerewe cyane birambohora umva birabohora ibintu byinshi cyane ku buzima bwawe. Uretse gato waramwanze umva yiwe Godfa yashatse kugushyira amago urabyanga. harimo urusobe kandi urusobe rwiza sibyo uretse gato abe wait a second oya mwaretse pasi akansubiza neza. hari umuntu mubyarana yego bitewe nuko yakubaniye ukavuga uti mana uzambara umugabo nk'uriya sibyo ariko hari umuntu mubyarana ukavuga uti mana nubona ngiye kubona umugabo umeze nk'uriya nzapfe ntabonye umugabo. Ntabwo Ricky mana harya ngo yabaye pasiteri siko mubivuga Godfa yego uri kumva ndi kukumva nawe ubwe yampamaga bimbwira ngo yarakijijwe ngo yabaye pasiteri whatever yarakijijwe kandi burereka nkubwire pasi sibyo ngewe ntabwo ndi bumere nk'uriya mujene umva impamvu ndi kubwire gutya kuko Ricky tumufite uretse gato Ricky tumufite nk'umuproducer twirengagije ibitaragenze neza mu rugendo rwawe nawe nk'umuntu wakwakiriye muri music. Niyo mpamvu ngenda nakomeje guhungira famille kure usohoke muze kunyumva impamvu nakomeje guhungira famille kure na relationship cyane cyane nkabigarura muri music nkakubaza urugendo rwawe muri career ese kuba mwarahuye mukajya muri relationship byangirije iki ku rugendo rwawe rwa music. Nirinze cyane kujya muri relationship ako n'ubundi birangiye ibiraza bigahura ariko ngewe uri kumva muri uko guhura wibuke ko araho bitugeza niyo bagiye kwakira umunyamategeko hano biraza guhura ariko uri kumva iyo bijemo umwana uri kumva turashaka kwinjira muri deep nitwinjira mu by'umwana kandi wenda n'itegeko ryayo ayo makuru murayazi Godfather ya turayazi ariko imbaza umwana ndakwihurira sibyo uburetse gato imyaka ishize namenye amakuru ko Safelota namenye amakuru ko umwana wawe yagiye hehe muri Amerika. Aya masani buri kutubwira ko reka da ntabwo umwana wigeze ajya muri Amerika se ntiyamutwaye. Nakubwiye ngo iki cyo gihe ubimbaza naragusubije ngo ntabwo mbyibuka. Yaraje n'icyo gihe yaraje arambwira nyuma y'imyaka 12 nyuma yo kubwira umwana ngo ntukajye uriya sinyoko uriya sinde azarambwira ngo se ngo waretse nka kumwana ariko abagabo nta n'isoni bagira kuki bakunda umwana ukuze ngo nkaza nka kumwana ni harya ubwo uramukwa mwarabanye nibura wabaye umubyeyi nibura uretse gato reka mbwire Godfa wicecekesha pasi ufite uburakari kandi umva icyo nkubwira ubuzima ndakaye yego ni uburyo ukambwira ukazana ngo ndacyakunda Ricky impamvu uretse gato akaza akavuga ngo kurongora kwe bizamfasha iki Oswaki ntabyo uzi icecekere pasi umva okay kamwe munyakurika nkubwira impamvu sibyo mu minsi yashize twamenye amakuru ko vraiment twagomba no kumushimira kandi uyu munsi turamushimira tumenye amakuru ko my friend it's not that easy kubona umuntu ashobora kudiringa umwana wakava muri Amerika ayimina akamuvana umwana mu Rwanda akamuzana muri Amerika. Nanjye yasabye ko atwara uwanjye ndamubaza ni harya ni umunsi uzagaragaza kuri responsable ku mwana sumba atari we uretse gato umva impamvu nari kwaje kino kibazo manza unyumve uri kumva our big brother uretse gato ndakubaza nti narwamagaye pasi ntabwo twari tuziranye ndaguhamagara namubwira this is Godfather amakuru ari gucicikana niyo ntabwo kazuzi ko Ricky afite umwana urenze umwe umuntu wacu Ricky umwana yamaze kumugeza muri Amerika nawe wagiye muri Amerika ko urumva yari inkuru ngiye naye muri showbiz ko navuga niba yatwaye umwana wa pasi nawe na pasi arimo kujya muri Amerika urumva
no urambwira ati reka umwana wanjye ndi kumwe na hano mu Rwanda ntabwo nigeze mujyana ibyo ngibyo uri kumbwira amakuru mashya ariko wongera uretse gato urambwira ati Godfather nta kintu nshaka kuva kuri ibi bintu ni ibintu najya mvuga mu itangazamakuru I have nothing to say about my family sibyo niko nakubwiye hari comment nashyizeho narabyubahirije kugeza ejo bundi n'uyu munsi I do respect that kugeza ejo bundi usaba gupromoting iyi ndirimbo ya ntuza ya SM yabirakureba cyane rwose sibyo ejo muvuga uzi ko ibi bintu nanze navuze ngo okay vuga nta kintu ndibuze kubikubazaho speak your mind uvuge uko ubyumva nongeye kugusaba kubivugaho ari uko wabivuzeho kuri televiziyo nakubonye no kuyisibo ubivugaho ariko noneho ngiye gukurura amakuru nza kumenya ko hari amakuru ataragira gihamya ko Rikirika agiye gukora ubukwe n'umukobwa bita Bella ntabwo nari nzi ko babyaranye n'umukobwa bita Bella niyo mpamvu kubaje ese Pasi urumva deja ayo makuru cyakoza nakubeshye nyumviye hano ndavuga Pasi imyaka 10 buretse gato imyaka 15 waracecetse waranze kuvuga kuri ibi bintu ugaturika ukabivugaho ari uko Rikirika agiye gukora ubukwe waba ugikunda Rikiriki akaba akoze ubukwe akaba ariyo mpamvu uyu munsi wabohose ukavuga ko agiye no gukora ubukwe first of all ntabyo narinzi sibyo none kubera iki mu myaka 15 wahisemo kubivugaho uyu munsi Pasi none se ndetse kuvuga erega ibyo cyari cyo gihe birakuriranye yego uri kumva ndi kubivuga kuko nabikize my dear okay harimo histoire nyinshi hagati yewe shamana no wese muhe Pascal umaya makuru mashya okay ubimenye yaha umbimenye yaha pe bureba ntabwo nanjye ntabwo bihagazeho ukuntu Bella mumuzi mukaba mutaramenye izo story zose no ngiye Bella ntabwo nzi ko banabyaranye anyway ndabagushubuje dukomeze tuganire kuko nabyaye uyu munsi Bella byara nka nyuma y'ukwezi ahari cyane showbiz iraryoshye so turagaruka kuri rero tumwifuriza ubukwe bwiza umuvandimwe wari usanzwe bizi Pasi ntunyibi ni izina ry'Imana nakubwiye ngo mbure mama mbimenye nona ubimbwiye nona okay reka twakire haba ababyeyi ariko nsaba abantu ntabwo my friend nitwe tuvuga cyane twibande kuri music twibande kuri industry ku rugendo rwa Pasi muri music hanyuma n'umubano wa Rikiriki nawe kuwuvugaho yavuze ko uyu munsi ari open akabivuga abivuga ariko ntitwinjizemo umwana ari kwishimira tuze kubyinjira muri famille cyane tubizane muri music yamufashije muri music tuze muri music cyane kujukunwa kugira muri famille haba babye ijambo ni ryabo Urakoze Godfather reka nongere basuhuze nuko nari mvuye mu kanya ko nagomba guhindura device Pasi namukurikiye nk'abandi banyarwanda indirimbo ndazikunda by the way noza icyabuze wowe uri mu bantu bariye igiti banga gucuranga indirimbo ze nago nagize amahirwe ndi mu itangazamakuru namaze nk'amezi nk'abiri gusa muri entertainment mbona bitazakunda nyivamo ntabwo roho yanjye yahuraga na spirit yo muri entertainment ahubwo nyuma nibwo naje kubona ziriya story zose mfite ikibazo kimwe cy'amatsiko cyoroheje ariko nkagira n'ikintu nisabira Pasi story yawe iri inspiring kubera ko abantu barabizi ibintu byabaye muri music industry mu myaka yashize n'ibibazo abakobwa bahuyemo nabyo ntago byari ibanga ahubwo njye nabonaga uyu munsi wakoze umuziki ejo washinze label ejo bundi wagraduatinze burakeye ukoze ibi n'ibi natekereza ko yenda nuko ubungubu nibwo mbonye akanya kubivuga ko aribwo nagira ahantu nahurira nawe natekerezaga yuko ushobora kuba ufite projet iri big nko kuba washinga label abakobwa bose bashobora kwisangamo kugira ngo abashobora kuba aho kugira ngo bagire ibibazo bahuriramo mu ma label cyangwa se mu ma studio navuga ari domine n'abagabo
ahubwo babe bagira ubuhungiro, uwaba yabuze aho atoborera muri ziriya studio abe yagira ubuhungiro muri Lebo ya Pasi. Icyo nicyo cyari icyifuzo cyane, sinzi niba ari kubitekereza kazanuza projet nini cyangwa niba ari ubu ngubu byumvishe. Ikibazo cyonyine nari mfite cyo kikaba ikingiki, ubwo bwari ubusabe. Ikibazo cyonyine kikaba ikingiki, ese mu ndirimbo umaze gusohora masterpiece wumva ukunda ni masterpiece yawe nawe wemera ni urakoze? ni nyinshi nshobora gukunda, ariko nkunda kubwira abantu ngo nkunda mbese nzapfa, kuko niyo yatumye mbuwo ndi we, niyo yatumye hari abantu runaka bankunda, niyo yatumye hari abantu runaka bafite uwo mutima kubera njye kandi tutaziranye. Alright. Ben, ikibazo wasoje hababye ntabwo baza byinshi. Nyamakuru bazi ikibazo kubitiraho. Okay, Ben, one question. Kwihuta. Okay, Pasi, muri muzike. Umunota umwe yari yavuze ku kintu cya Ladies Empire, juste n'ubundi nibyo koko dreams zari zo gukora ikintu umukobwa wese azisangamo, kubera ko hari story nyinshi cyane zitajya zivugwa, harimo amadepression menshi yagiye aba mu bana b'abakobwa bagiye bakora imiziki ntikanasohoke nigire gute. So nifuzaga wa mwanya abakobwa bashaka kwisanzuramo kandi bumva bari safe. Urakoze. Undi yakomeza nta kibazo. Pasi urakoze. Ngenda ndagaruka mu kera mugikorera muri Unlimited. Hari igihe cyari abahanzi bose bari bameze nkaho bikubiye kuri uriya mujama, kuko ni naho wakoraga hit. Yego. Ariko hazi inkundura yuko akari wowe akarundi mukobwa ntavuze ubu ni umumama n'indi group. Mwese nimba mwarabivuganye mwese muhita mwimukira kwa Junior, bakorana muri studio mwe. Nibyo byinera byibuka ko byateje n'ibibazo mu kwiyunga bakaza no gukorana indirimbo. Ngira ngo hari indirimbo yigeze kwipfubya mu minsi ishize, niba giye ukuntu bayita yari kina na Junior. Sinzi nimba uyibuka. Ndayizi. Bayita mu buzima. Shout out to bazi no kuririmba bari abajama bafite n'amajwi meza. Junior, RIP to him. Byatewe n'iki kiriya gihe kugira ngo aba bantu batatu, kandi uko byavugwaga muri media hari ikibazo cyawe wowe nk'uwo mwari mufitanye relation. Uwo mumama wundi ngira ngo nawe uramuzi, umwana akuranye n'indirimbo zirenga 2. Nawe harimo ikibazo cy'uko boyfriend we wo muri iyo group yamubujije kujya gusubira kuri uriya mujama, nawe haje imizo cases zo gushaka ibintu gutyo. Urumva ese niko byagenze icyo gihe? Waduha nk'agastori gato ikintu cyatumye mwese mwimukira kwa Junior, inkubiri bigasa nk'aho ari inkubiri bigatuma banagirana n'ibibazo icyo gihe? Urakoze. Njye ubwo sindi buvuge ku wundi, kuko akundi nawe harimo stories zindi navuga, but icyo navuga nuko njye ku giti cyanjye, urumva deja nari naramaze kubona Like uwo ari we, ese ni umuntu ushobora kuzagira ikintu amarira muri kariyeri yanjye cyangwa mu buzima bwanjye, cyangwa ni umuntu ahubwo uzandindeza kurushaho. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo gukorana na Junior, kandi twakoranye igihe kirekire, kandi kuva twakorana byatanze umusaruro. Simvuze ko Ricky ntacyo atakoze muri muziki yanjye, kuko niyo natangiranye nawe yankora indirimbo nziza, and I respect that, ariko ntaho bihuriye. Akazi n'umubano wundi ni ibintu bibiri bigize, ariko noneho iyo ubona hari bitangiye gupfa, deja nagombaga kwimuka nkajya aho ndi numva ndi safe bihagije. All right. Izo nshuti zawe zo ntabwo zigeze zikubwira kuri ibyo bintu? Ben. Thank you. Wakoze cyane, ntabwo none mukora n'igitangaza. Uwe ibibazo kuva 2009 kugera 2024 n'ubu ushaka kubibaza no byose bikarangira, my brother. So urukumva rero, okay, mbibutsa abantu ntabwo kuko nabisabye kuva mbere, Pasi fungura DM yawe, ntabwo umuntu utagufollowinga yemerewe kukwandikira. Okay, reka bakomeje kunzengereza, kandi abantu ahangaha of course ufite abafana benshi cyane, kandi mba nifuza ngo niba ahangaha wahuye n'abafana bawe mu bantu bagera muri 600, ntabwo abura nk'abantu bangaye nkuko twabisabye,
bashobora gushyira itafari ku muziki wawe cyangwa ku rugendo rw'umuziki wawe.